Eburi munsi na buri kanya Isibo FM itwungura ubwenge ikaze kuri radio y'imyidagaduro hano mu Rwanda turi mu kiganiro Isibo Radari turaza kubana kugera sambiri sa tutangira sambiri tukarangiza saa 5 z'umugoroba hanyuma mu mibyizi dutangira saa 11 tukarangiza sambiri tubararikire ikiganiro ku munsi wejo kizatangira ku nshuro ya mbere kuri 98.7 Isibo FM ni kiganiro cyitwa Isibo Ball Boys abatoraguzi mpira ejo tariki 30 z'ukwezi kwa 9 saa 2 za nijoro tuzabakira mu kiganiro Isibo Radari bakomerezeho saa 2 batugezaho Isibo Ball Boys ni kiganiro gishya cy'amakuru ya sport y'Iburayi barimo Faustino mugenze kese imbigarukaho harimo Eritie Maestro akaza Van Shafi Denis Mutangazaje ndetse na Muzere Onidasi ku munsi wejo rwose bizaba ari ibirori hanyuma mu yandi makuru nshaka ko tuganiraho mu kiganiro Isibo Radari ni kiganiro kigaruka ku Ubusesenguzi bw'amakuru y'imyidagaduro